Haleluya. Yesu nashimwe bene data. Ndanezerewe kubw'umwanya kongera kugaruka imbere yanyu. Ndabashimira ko namwe muntega amatwi. Kandi ishimwe n'icyubahiro byose ni by'Uwiteka. Iyo duhaye kuramuka bukira, ukuboko kwe kuba kuri kumwe natwe. Ndanezerewe rero. Reka tubanze twiragize Imana, hanyuma tuvuge ijambo ry'Imana ritubwira. Data mwiza, ndagushimiye, uri Imana nziza, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera, uri Imana y'imbaraga. Mushimiye ineza yawe, mushimiye gukora kwawe, wowe ubana natwe ibihe byose. Uyu mwanya rero Umwami nyir'ibihe, tugiye kuvuga ijambo ryawe. Reka tukubere imikorero, naho wowe wirangurure ubwoko bwawe butabarwe, kuko Uwiteka ni wowe uruhura abarushye, ni wowe ukiza abarwayi, ni wowe ukiza imvune. Tuguhaye ikaze na karibu muri iri jambo, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen. Yesu ashimwe bene data. Ndabashuhuje mwese inshuti zanjye zose, mu gihugu, hanze y'igihugu, mu bindi bihugu. Ndabashuhuje, ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Imana ibampere umugisha, Imana itugirire neza kubw'ijambo. Ijambo nkuzaniye uyu munsi Uwiteka yampaye. Umutwe w'ijambo uravuga ngo Imana irareba. Mwene data, nje kukubwira ko Imana ireba. Aho uraho ngaho Imana irareba. Ibibazo ucamo Imana irareba. Ibikuruhiga Imana irareba. Ibikurwanya Imana irareba. Ibikunejeje Imana irareba. Humura, nta kintu na kimwe ucamo Uwiteka atakizi. Nta kintu na kimwe, nta n'ahantu wagera Uwiteka atahazi. Uwiteka ijambo rirambwira ngo abera hose icyarimwe. Uwiteka yiteguye kubana nawe kandi akagutabara, kandi akakugeza ku cyo ushaka cyose. Yavuze ngo nzabaha ibyo imitima yanyu yifuza. Mwene data, ndagushishikariza kugira ngo ijambo ry'Imana rikubere ubwiyoroso, ubwiseguro, uburyamiro. Uriryame mu ryiyoroso na ryisegure, kuko ijambo ry'Imana ni ryo kuri, ni naryo ridutabara. Shimwe n'icyubahiro n'icy'Uwiteka. Reka dusome ijambo twumve. Ndasoma ijambo rivuga kuri Hagayi. Hagayi uyu nguyu yari umuja wa Sara. Yari umuja wa Sara. Sara yari umudamu wa Aburahamu, ariko bari barahawe isezerano ryo kubyara ntibabyara. Barangije bagera ahantu Sara asanga atakibyaye. Nk'uko nawe uyu munsi ufite amasezerano y'Imana, ukumva ko amasezerano y'Imana ahari wahawe adashobora gusohoka, ariko Imana yavuganye nawe izasohoza. Nje kukubwira inkuru za Sara kugira ngo za Sara na Aburahamu na Hagayi kugira ngo bigukomeze, ariko ndavuga kuri Hagayi. Umutwe w'ijambo ni Itangiriro ibice 16. Ariko umutwe w'ijambo uravuga ngo Aburahamu acyura Hagayi, nawe asuzugura Sarayi, maze Sarayi aramwirukana. Yesu ashimwe cyane. Sarayi aramwirukana, ariko Aburahamu yari yamucyuye. Yesu ashimwe. Duhere ku murongo wa 6 turebe ngo Sarayi ubwo Hagayi amaze gucyurwa na Aburahamu, Hagayi agize inda, yaje gusuzugura Sarayi. Amusuzuguye, Sarayi arababara. Ntabwo yari azi ko ibyo byose bigomba kubaho. Arangije icyo yakoze aramwirukana. None ngo Sarayi ku murongo uhereye ku murongo wa 6 ngo Aburahamu ku murongo wa 5 ngo Sarayi abwira Aburahamu ati, guhemurwa kwanjye kube kuri wowe, no ko nashyize umuja wanjye mu gituza cyawe. Maze abonye yuko asamye inda, biramusuzuguza. Uwiteka be ari we uducira urubanza, wowe nanjye. Ku murongo wa 6 haravuga ngo Aburahamu asubiza Sarayi ati, dore umuja wawe, mwitegereze umugirire
umwitegekere umugirire uko ushatse kose. Sarayi amugirira nabi, nawe aramuhunga. Sarayi amugirira nabi, nawe aramuhunga. Ku murongo wa 7, cya gihe cyo kumuhunga rero, ngo marayika w'Uwiteka amubonekera mu butayu ari hagati y'isoko yo mu nzira ijya Ishuru. Aramubaza ati, Hagayi muja wa Sara. Umva, ndashaka kuvuga ngo Imana irareba. Hagayi muja wa Sara, urava he ukajya he? Aramusubiza ati, mpunze mabuja Sarayi. Marayika w'Uwiteka aramubwira ati, subirayo kwa nyokobuja, wemere ibyo akugirira. Marayika w'Uwiteka arongera aramubwira ati, nzagwiza cyane urubyaro rwawe, kuba urubyaro rwawe rwe kubarika. Marayika w'Uwiteka arongera aramubwira ati, dore uratwite, uzabyara umuhungu, uzamwite Ishimayeli, kuko Uwiteka yumvise kubabazwa kwawe. Amen. Yesu ashimwe. Ngo Hagayi baramwirukana, arangije aragenda. Ageze mu butayu, ijwi ry'Uwiteka riramumurikira, ijwi ry'Uwiteka riramumanukira, nk'uko nawe rikumanukiye nonaho, nk'uko nawe rikumanukira ryari, riramubwira ngo Hagayi muja wa Sara. Imana irareba, imenya Hagayi umuja wa Sara, irangije iramubaza ngo urava urajya he? Kandi yarazi neza, Imana yari izi neza aho Hagayi ari. Urava he urajya he? Undi arangije aramubwira ati, rero Sara yanyirukanye. Undi aramubwira ati, ngaho subirayo. Aha hashatse kuvuga iki? Reka ibikuhiga bikuhige, reka ibikurwanya bikurwanye, reka ugahinda ufite, Uwiteka arakazi kandi yiteguye kugutabara. Uwiteka azi ibyo ucamo byose. Uko yamenye Hagayi, Uwiteka azi ibyo ucamo byose. Hagayi yari yasenzwe, Hagayi yari yirukanywe mu rugo, adafite iyajya, mbese afite iyava, ariko arimo azerera mu butayu. Ariko ngo Uwiteka aramureba, arangije yohereza marayika musangayo, arangije aramubwira ati, Hagayi muja wa Sara. Imana imenya Hagayi muja wa Sara, niyo mpamvu wowe utakumenya umuntu w'Imana. Niyo mpamvu itakumenya mukobwa wa Kristo, niyo mpamvu itakumenya muhungu wa Kristo, niyo mpamvu itakumenya mubyeyi, niyo mpamvu itakumenya. Nibizi Hagayi wagiye mu gituza cya Aburahamu yari umuja wabo, ikamuha gusama itari yahasara inda, koko wowe kubera iki wumva uyu munsi itakumenya? Imana duhana umugisha. Nje kukubwira ngo Imana irakuzi, Imana irakuzi, Imana irakuzi, Imana irakuzi, Imana irakuzi amava n'amavuka yawe, Imana irakuzi ibyo ucamo ibyo byo byose, Imana irakuzi. Ntaho wakwihisha Imana, ntaho wahungira Imana. Ku murongo wa 12 ngo Hagayi hagati y'abantu azamera nk'imparage, azagira undi muntu wese umubisha we, n'abandi bose bazamugira umubisha wabo. Azatura imbere ya bene se bose. Hagayi ahabwa isezerano ry'umwana uri mu nda. Aramubwira ati, uwo mwana nzamukomeza, reka nkubwire ibyo ucamo ibyo byose, Uwiteka azagukomeza. Uwo baba ari abantu ufite ukabona bafite, iyo hari ikibazo gihari, ariko Uwiteka wabaguhaye hari icyo yabavuzeho. Yesu ashimwe cyane. Humura rero, komera, shikama, kuko hari icyo Uwiteka yabavuzeho. Dukomeze muri izi nkuru za Hagayi. Turebe ku murongo wa 21, ibice 21 ku murongo wa 8,
ngo Sara asenda Hagayi. Ubwo Hagayi yaje gusubirayo yumviye Uwiteka umubwiye. Noneho kugeza igihe Imana yahereye Sara umwana, imuhindurira amazina, irangije imuha umwana nawe arabyara. Ngo ariko igihe kigeze ngo umwana aracuka, cya gihe cyo gucuka cyo kumukorera ibirori, ngo nuko Aburahamu atumira abantu. Atumiye abantu, Sarayi yaje kureba asanga Ishimayeli na nyina, ngo Ishimayeli arimo araseka, Sarayi biramurya. Arangije abwira se Aburahamu, aramubwira ati umva, senda umwana na nyina, usende inshoreke, kuko ntabwo uyu mwana azaraganywa n'uwanjye. Ngo igihe Aburahamu arimo ababara cyane, Uwiteka aramusanga aramubwira ati umva, ibyo Sara akubwiye utagira icyo ugabanyaho. Sara nuko Uwiteka yemera ko Hagayi bamusenda, bakirukana n'uriya mwana. Uwiteka niwe wabyemeye, abyemerera Aburahamu. Aravuga ati ibyo umugore akubwiye ubikore, ibyo Sara akubwira ubikore. Arangije ngo nuko akora imvumba, aramwohereza, amushyiriramo amazi, undi agenda azerera mu butayu. Dusome duhereye ku murongo. Ngo Sara abona umuhungu wa Hagayi umunyegiputakazi, uwo babyaranye na Aburahamu, abaseka. Nicyo cyatumye abwira Aburahamu ati senda uyu muja n'umuhungu we, kuko umuhungu w'uyu muja atazaraganywa n'umuhungu wanjye Isaka. Ibyo by'uwo muhungu we bitera Aburahamu agahinda kenshi. Imana ibwira Aburahamu iti we kugirira uwo muhungu agahinda n'umuja wawe ibyo Sara akubwiye byose umwumvire, kuko kuri Isaka ariho urubyaro ruzakwitirirwa, kandi umuhungu w'uwo muja nawe nzamuhindura ubwoko, kuko ari urubyaro rwawe. Aburahamu azinduka kare kare, yenda umutsima n'imvumba y'uruhu irimo amazi, abiha Hagayi, abishyira ku rutugu rwe, amuha n'uwo mwana aramusenda. Avayo azerera mu butayu bw'i Berisheba. Ya mvumba ishiramo amazi, arambika umwana munsi y'igihuru cyaho, aragenda yicara amwerekeye, amuhaye intera nk'aho umuntu yatera umwambi, kuko yibwiraga ati ne kureba umwana wanjye apfa. Yicara amwerekeye ateye hejuru ararira. Ku murongo wa 17, Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu. Marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagayi, aramubaza ati ubaye ute Hagayi, witinya, kuko Imana yumvise ijwi ry'uwo muhungu aho ari. Haguruka, byutsa uwo muhungu umufate mu maboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuhumura amaso, abona iriba, aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba, ayaramiza umuhungu we. Nuko Imana ibana n'uwo muhungu, arakura, atura mu butayu, aba umurashi. Aba mu butayu bw'i Parani. Nyina amusabira umunyegiputakazi. Amena. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Imana ibana na Hagayi. Ngo imvumba imaze gushiramo amazi. Uyu munsi sinzi ikigushiranye, ariko nje kukubwira iri jambo kugira ngo nawe uryiteho. Iyi mvumba imaze gushiramo amazi, Hagayi ariheba, arangije afata umwana aramujyana, amushyira ngo uruhande rw'igihuru, arangije amuha intera ngo naramuka ataza gupfira mu maso ye. Ariko aho ngaho Uwiteka yarahari. Ngo umwana ashyira hejuru ararira. Ngo nuko marayika yumva ijwi rye, ngo nuko aruruka, aravuga ati Hagayi, nicyo ubaye, witinya, humura. Imana ije kukubwira ngo humura, irareba. Imana irareba. Humura,
humura ndaguhumurije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Indwara ntizizakwica, ibibazo ntibizakwica. Uwiteka ari kumwe nawe, arareba. Imana niba yaratabaye Hagayi ikamufukurira iriba mu butayu, umwana we akanywa akabaho, niki wowe kiguteye ubwoba? Imana yaturishije inyanja, ariko Imana reba Yesu ari kumwe n'abigishwa mu nyanja, ngo imiraba n'imiyaga byose biraza birazikuka, ngo ubwato bwenda kurohama, ngo bakajya bagenda badaha amazi aho barirwaniraga nk'uko umuntu yirwanirira, bayasubiza mu nyanja. Ariko igihe kimwe bibutse, ngo bibuka ko Yesu aharyamye, baramuhamagara, ngo Yesu aravuga ati ariko se kwizera kwanyu kuri he bwoko bw'Imana? Ndavuze ngo mwizere mu izina rya Yesu, mwakire kwizera. Niba wumvishije iri jambo kumva ko Hagayi nawe ubwe nta kwizera yari afite, ahubwo umwana yamushyize hirya, arangije nawe yaramuhunga, nta byiringiro yari afite. Kutagira ibyiringiro byawe ntibibujije Imana gukora, kutagira ibyiringiro byawe ntibibujije Imana kubiriho. Imana irahari mwene data, Imana yiteguye kugutabara, Imana yiteguye kugukiza, kandi ntahitakura umuntu ntahitamushyira. Niba Imana yarakuye Hagayi inshuro ebyiri zose, Imana itabara Hagayi imukura mu butayu. Ubwa mbere baramwirukanye kubera ko yasuzuguye Sarayi, ubwa kabiri baramusenze kubera ko umuhungu we yasetse Isaka. Arasendwa nanone azerera mu butayu. Imvumba y'amazi bamuhaye irashira, umugati bamuhaye urashira. Arangije abona umwana we arapfuye, aravuga ati umva ntari bumfire mu maboko. Ariko Uwiteka amanutse aramubwira ati umva, egera umuhungu wawe umufate mu biganza. Icyo kibazo kibwire ngo Uwiteka ari kumwe nanjye. Icyo kibazo kibwire ngo Uwiteka ajya kundema ntiyakugishije inama. Icyo kibazo kibwire ngo Uwiteka wagiye ku musaraba, ntago yagiye ku musaraba kubwa, ahubwo yagiye umusaraba kubwawe wowe. Yagiye ku musaraba kugira ngo akureho ibyo bibazo byose, ngo yashenjaguriwe kugira ngo ibyo bibazo bidukureho. Imibyimba yakubiswe ni ukugira ngo izo ndwara zihunge. Ariko uyu munsi nubwo biba bikiri aho ngaho, ni ibishaka kukwinjiza mu mafu kugira ngo wumve ijwi ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Ntago muzi muri Yosuwa harahije Imana yavuze ngo ntago nzabakura Abanaki n'Abamoni n'Abaheti imbere yanyu bose, ngo nzabasigariza bo kubigisha batazi intambara. Hari intambara dusigarana kugira ngo zitwigishe gusenga, hari intambara dusigarana kugira ngo zitwigishe kwegera Imana, hari intambara dusigarana kugira ngo zitwigishe kumva ijwi ry'Imana. Igihe cyose utari mu ntambara nta n'ijwi ry'Imana wakumva. Nje kukubwira ngo we gucika intege, we gusubira inyuma. Ibibazo byose Imana irareba. Imana ireba Hagayi ikamenya ko bamwirukanye, Imana ireba Hagayi ikamenya ko bamusenze n'umuhungu we, yangize ikabaha amasezerano. Imana yarebye Hagayi ari umuja. Wowe uri mu nzu y'Imana, Kristo yagiye ku musaraba ku bwawe. Icyo gihe Kristo yari ariho ataragaragara, yarakoraga uko yarakoraga, ariko atari yambara umubiri nk'uwacu kugira ngo amenye ibitubabaza byose. None warangije yaje kwambara umubiri kugira ngo amenye neza ibirwanya bambaye umubiri, amenye gusonza, amenye kwambara ubusa, amenye gusuzugurwa, amenye kwangwa, amenye kurara ubusa. Impamvu yambaye umubiri, reka mbabwire, ni ukugira ngo amenye ibirwanya umubiri ibyo ari byo. Yesu ashimwe cyane bene data. Ni ukugira ngo akumenye neza, ngo uko yababaye niko agomba gutabara abababaye, uko yashonje niko agomba gutabara abashonje. Ibyo yahuye nabyo byose uyu munsi nibyo uhura nabyo nawe yari yambaye umubiri. Ndakubwira ngo humura, Yesu arareba, Uwiteka arareba, Uwiteka arabona, areba ari ninjoro, arareba ibyo ugirirwa byose, aho uri hariho hose. Yesu arareba, Uwiteka arareba aho uri hariho hose, ibyo bagukorera ibyo ari byo byose, ibyo ukorerwa ibyo ari byo byose. Yesu si umwana, ahubwo ni mukuru, ntiyigeze anabona umwana. Wibuke neza igihe Yesu yavukaga,
umugaragu w'Imana wari warabwiwe ijambo amufashe mu biganza aramubwira ati umva nsezerera umugaragu wawe. Ntago yamubonyemo ubwana ahubwo yamubonyemo Imana. Aravuga ati usezerera umugaragu wawe kuko icyo wavuze noneho ugishohoje. Ndashaka kukubwira ko atari umwana utamenye ibikubaho, yeshaje kugutabara. Akira amahoro, akira amahoro ya Kristo, akira gutabarwa n'Imana, akira gutabarwa kuvuye ahera hera, akira gutabarwa kwatabaye Ishimayeli bamwirukanye ngo agiye kuba inzereza, agiye kuba amayobo y'umuhari, ariko siko byagenze. Ishimayeli n'uyu munsi ni umuntu ukomeye. Yesu ashimwe. Imana iduhana umugisha. Ngiryo ijambo Uwiteka yampaye, arangije arambwira ngo mbabwire ngo tureke kwiyoberanya, two kwiyoberanya mu byo turimo, two kwiyoberanya mu nzu z'Imana, two kwiyoberanya mu gakiza. Dukizwe rwose rwose rwose. Kristo arashaka ko dukizwa kugira ngo akomeze kubana nawe akadutabare. Ngo abantu bariyoberanyije, biyobanije mu gakiza, ntibakijijwe, ntibaguye, mbese ntibashyushye, ntibakonje. Arambwira ngo tureke kwiyoberanya. Reka kwiyoberanya mugenzi, kuko Kristo arareba. Kora icyo Uwiteka ashaka. Hagarara mu mwanya wawe. Iyo umurimo Imana yaguhaye uhagararemo neza. Icyo Imana yakubwiye gukora ugikore neza, kuko araje. Ahemba neza ntiyambura. Muririmbyi yuzuye umwuka aririmba iyo ndimo, ahemba neza ntiyambura, ahemba neza ntiyambura, iyo Mana ihemba neza ahemba neza ntiyambura. Azaguhemba, byaba ari mu mvura azaguhemba, byaba ari ku zuba azaguhemba, byaba ari mu bibazo bimeze kutazaguhemba. Mwo gutinya, mureka two gutinya ibyo turebesha amaso, ahubwo tubirebe mu buryo bw'umwuka. Imana ibamera umugisha kubwo kumva ijambo uyu munsi. Wowe uryumvishije ukomere, ushikame, uvuge ngo Imana yarebye Hagayi bamwirukanye, ikongera ikabona Hagayi bamusenze. Uyu munsi wo kugira ikigutera ubwoba ngo umugabo yagusenze, ngo wagize ubwoba, oya wigira ubwoba. Hejuru y'umugabo hari imbaraga z'Imana. Ngo abantu bakwanze ngo wagize ubwoba, hejuru y'abo bantu hari imbaraga z'Imana. Ngo umugore yakwanze wiyahuye, hejuru y'umugore hari imbaraga z'Imana. Ikibazo ufite ni iki? Twizere Imana gusa, kuko Imana irareba, irareba, ikareba iyuva n'iyujya, ikareba aho wicaye, ikareba agahinda, ikumva amarira, ikururuka, ikamanuka. Yeremiya aravuga ngo wampa amaso yanjye akuzura amarira. Uyu munsi nimureke ahubwo turirire ibyo byose, turirire ibibazo bihari, turirire bene data barimbuka, kugira ngo Uwiteka yuruka akora imirimo n'ibitangaza. Ndabashimiye kubw'ijambo. Reka dushime Imana. Data mwiza, ndagushimiye. Ishimwe n'icyubahiro n'ibyawe kubw'ijambo ryawe. Uwiteka Nyiringabo, ngaho uvuge ubwoko bwawe bwumve kandi utabara ubwoko bwawe. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo urareba. Niba wararebye Hagayi, urebe n'umuntu wese muri uyu mwanya umeze nka Hagayi. Umuntu wasenzwe, umuntu wirukanywe, umuntu wanzwe, umuntu waburaye, umuntu wambaye ubusa, utagira kireberera. Mwami wanjye, mushyize mu biganza byawe kugira ngo murebe, urwaye umurebe, umukize mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Udukirize igihugu, udukirize abayobozi, ubatabare mu izina rya Yesu Kristo. Utabara abanyarwanda bose. Uwiteka, dukomeze kuvuga ijambo ryawe, kuko waravuze ngo nidusenga tujye dusengera ubuyobozi. Ubuyobozi nibumera neza, n'igihugu kizaba kimeze neza. Niyo mpamvu byose bose mbazamuye mbashyize mu biganza byawe. Ishimwe n'icyubahiro ni ibyawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen. Imana